dusanga akoresha urumogi aho ibisubizo bya Rwanda Forensic Institute bigaragaza ko afite ikigero cya 298 ng aho normal range igipimo gisanzwe ari hagati ya 0 na 20 to urumva rero akurikiranwa ubwishyo n'ikindi cyakiyongere kubindi so gukore igikurikiraho gukoresha imvugo zatuma abantu bashyamirana kubuza amaho imufashirwa mudasobwa gutukana njewe nk'umuntu uzi the band ndamucharenginze the band natwereka inda banyarwanda banyarwanda kuri kabyindi gira ngo nsubize iki kigori ngo nifata ku mavuta fata ku mavuta uretse kuwenda n'ikigori ashobora kuba n'ikibura buryo niba umuntu yakimye ibiceri bye ntaga ari ngombwa kujya kumuharabika wirirwa ushaka kumwaza fata ku mavu urabizi uri muri warning ariko ugakomeza guharabika abantu umuntu bita the band uzamugwaho ibinkubwira ni nko kuguhereza icyo bita avertisement kuvuga ngo the band ngagenda umuntu w'umugabo ufite urugo afate nginda ngayishyire ku gasozi ukavuga ngo uramutege wo mutege icyo wakikorye nyamara ushatse wagenda gake we fata ku mavuta rwose ushatse wagenda gake uzagenda ngo ufate nginda ngo uyitwereke bayikwere kuri iki uri giki kireka niba nawe ukorera inyuma nyine ukaba ukeneye kuyireba kugira ngo nibura santima zizi kiborye gusa amavuta yakoze ahubwo byarenze avuga ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina hagati y'uwo muhanzi n'umugore we ngo bakinguye imiryango ingana gute kugira ngo abone ibyawe mu bintu ubundi bigize ubusirimu ni ukuvuga umuntu ukavuga ku byo yakoze kurusha uko agaragara cyokora iyi mihanda nta bwenge bwinshi burimo rero kuba abantu badafite ubwenge turi ku mihanda itagira ubwenge dukora ibita n'ibyapa bihari ariko nyirubwite yarambwiye ngo nta buzima bwite bw'umuntu ndamaza ntariko kutaravuga minisitiri uzi ikintu ubikora uri mwana yicoka mediyaje kwatura ko yariye umwana w'umukobwa amaturu mbere y'uko babana abantu bari bazi ko medi ari umuhungu wiyubashye witonda udashobora gufata umwana w'umukobwa ngo amushuke amushyire muri ghetto ye amumara n'umwaka murya amaturo gusa icyo dushimira imana ni uko ngabo jebel medal yabaye umugabo umwe mu byamamare byo mu rwanda uhagaze ku maguru ye akavuga uburyo yakubitwaga n'umugore we urugo rwe rwari dojo urugo rwe rwari zirara zishya ayishura uburyo yanywaga inzoga yarangiza gusinda ndetse akazinywesha n'umugore we ayishura uburyo umugore we atarazi Yesu Kristu atarazi Imana ariko nanone Medi ntago yari yaduhishurira umugore we ibyo yasengaga bukurikiraho Medi noneho ashobora kuzirekura agahishura ibivugwa mu muziki nyarwanda birimo abapfumu birimo abarozi birimo ubugambanyi what do you think ubonye Medi ari kukubwira ati njyewe najyaga mu bapfumu Ben yatangaje ko azasohora print ataranakora video agishakisha abantu bagiteranya bro muri video turabona plenty y'abantu benshi baje muri white party banyibukije like indirimbo nka za video nka za suwejo mujye tukiri muri iyo ndirimbo yasohotse ikiye muri ibyo bibazo ifite ibyo bibazo byose ku mugongo bingana nk'ibyo bya Rayon Sport mugenzi wabo we aka kanya tuvugana ari muri Kenya biragoye cyane abantu bakibaraguza fata ku mavuta buri gihe uburi kuvuga kuri Bruce Melody bikarangira uzanyemo The Ben uburi kuvuga kuri The Ben bikarangira uzanyemo Bruce Melody nabazanira izindi story nk'abakubita Medi nkabibutsa uburyo nabatayemo ko yakubitwaga jo bundi akaba yarabishuye imbere mu ngoro y'Imana mukarya iminwa muka ni warya ibinyomoro ngo n'ibyabana none uri gukanura nk'igweja ibyo byose ni ibikarande by'iwanyu uretse gato musi subutu kamenyero yenze nyina njyewe ntimukamenyere fata ku mavuta baramufubara yafashwe
ibamufunze ku tariki 18 kwa gatano yego noneho bamaze kubitangaza ngo jihadi ngo ni ukuriki ngo ni ukuriki ngo none kuki mutafunze jihadi you guys muranyifuriza gereza wow naribi mwebwe ubwanyu muza namapingu nabasona banyoko baze bafunge ku bwa Jean Paul afunga yego barafuse ngo jihadi ngo ni ukuriki ngo ari hehe ariko shushu ah mwabanje mukajya kugutaho mukaza mukambira uko bimeze nanjye mukaza kubinyifuriza urucira mukatwara nyoko ushobora kunyifuriza gufungwa ukajya kuvuka umva umuntu wawe umutima wacitse ukajya kumushyingura ntago gereza ari mu kuzimu ntago ari rusororo ntago nanubwo bifuze yuko nanjye ntafungwa ninkora ibyaha cyangwa akora ibigize icya bazamfunga nimwicare rero mutagwa nzaguma mu mitwe yanyu nk'isereri bakaras fata ku mavuta n'umuntu mukuru nibyo nuretse ko nubwo mwa muri kugendera mu kigare ntago arahamwa n'icyaha kuba umuntu ari akurikiranyweho ntibivuze ko icyaha cyamuhamye fata ku mavuta aho aho bari bari kuvuga ngo nafungwe niho bamutukiye mu minsi yashize igihe twari Burundi bavuga ngo gufata ku mavuta yagize yagiye kumanika ibipapuro bya coach bya Bruce Melody gitaramo cya The Ben yes ikindi niho hano igihe no puja amurega jewe nigeze mwumva nza no kubivuga hano no mu rubanza najyagamo mwigeze mwumva ndubabwira ariko ibyo byagiye kukaruba nagombaga kuza kugira gute kubivuga ubu nitwicara tukavuga ngo ari akuri agiye gucumba ubugari sa iparasi agaruka Kigali yurinde agiye gucumba ubugari ese muko wari ugiye kubucumbira nde muri ya bugari oya uriya nawe ntago ndi bugushura amakenga buri ya bugari wari ugiye kubucumbira nde sa iparasi nda kandi ugomba guha abanyarwanda ubusobanuro bw'icumbwa bya buri ya bugari kuko bigukura I Kigali ujye gucumba bugari sa iparasi niko babyita God have mercy upon us nabonye Alex muyoboke bayingana n'ubujya umeze nk'abantu bishimye ngo kubera bataye fata ku mavuta muri yombi guys ndashaka kubabwira ko bigaragara cyane ko nubwo kenshi mukunze kubyihakana ko muri kuri ba advisor ba The Ben kandi akabafata ku mavuta yafuzwe kubera The Ben guys reka mbabwire njyewe ndibaza ko niva muriho cyangwa ukuntu tubabona cyangwa njyewe uko mbabona byonyine reka nivugire njyewe uko mbabona mbona bigenye n'icyubahiro tubaha n'igihe mumaze muri uru ruganda mbona muri abantu mushobora kuinfluensa ministre kandi koko ko niko kuri mukinjira mu biro bye mukamubwira turi uruganda dukeneye gukora ikintu dukeneye kuruhanagura mugafata n'ingamba mugashyiraho imirongo cyangwa amategeko ngenderwaho n'ibintu nagomba ibintu unatakora muri showbiz dan biruta kuba mwaba mwandika posti no kwishima kubafasha fata ku mavuta kandi ucyo bwitego muri nabagabo nawe bagufunga ikigali burabize kigali is very dirty Kigali is very dirty anytime umugabo wari wese bamutwara urumva so njyewe numva The Ben mwazajya mumugira inama ziri biga inama nini pano ubunama mani gufunga fata ku mavuta fata ku mavuta ninde kubizi fata ku mavuta ku buryo mwamwe fata ku mavuta dafite n'abaforowa ibihumbi ijana fata ku mavuta aya njye mani bakishijemo nihagira umuntu wegira fata ku mavuta amugira inama yo gusaba The Ben imbabazi The Ben fata ku mavuta nta gusaba imbabazi ndakwinginze The Ben urira byange nizi mibare ndeba kuri nanjye kubibona muri uru ruganda ndeba kure kurusha abantu mwize sanzi meni urumva kandi benshi bamwadiza abasanzi meni bro The Ben ndeba kure mubabariye fata ku mavuta impamvu ni iyi kompetita wawe umuntu murimo
murarushanwa kandi rero kuvuga gutya bamwirirwaho kandi ari abafana bawe abantu bagukunda cyane bamwirirwaho nawe ushaka kubitinda ibibintu bagukunda bamwirirwaho bakabaye barimo no kupromoting ariko bagakora ikintu cyo gusenya Bruce Melody nta na rimwe yari bwagende kurega fata kumavuta yarasakuje ko kigira araza aramubwira ko bagikubita amafaranga ku munwa hano mumwe murerekana weakness cyane hano mumwe murerekana weakness sana fata kumavuta hano muri uru rugaga rumazemo ibintu basohora imboro za jihadi bagira iki sabe bagira iki ubona ko ari ibintu biba bipanze really fata kumavuta ni ugomba kuba igitambo mu bintu bimaze iminsi hano muri showbiz fata kumavuta niwe mubi cyane ekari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 k
Anga, chumika gaeri. Abantu barakomplaininga baravuga ati ni gute ufumika gaeri ukaje ukamwinjira ukamwinjira ukinjira mu buzima bwe bwite. Sinasabye imbabazi. Ntabwo ntekereza ko show bize ngo igende igere mu bitaro uhinduka umuganga upima niba umudamu w'umuntu yatwite. Twabonye abantu ngo basanga bahanze bakajya gushutinga imva y'ababyeyi babo. Iracyari show bize se? Ese bamufungiye cyangwa bamufatiye ibyaha? Yakoze nyuma ya mbere yo kumuha warning muri te nabanyana batangiye gupulinga auto umuryango we batangiye kuzana ifoto mujye muri gutera sentiment ntabwo ubutabera buterwa imbabazi urakunda umuryango we kumurusha suko ukunda we ntabwo aje gukora ibyo bintu ntabwo abikoraga iyo migani yanjye ngo mugabo mwe ngo aseke imbohe kuki yemera kuba imbohe ese Godfa kwari giye njya nkunda kukumva uri kubwira nk'abantu ngo ziba uri nko muri space icyo gihe nta muntu kureze urwego rwari burwaga kwefuza rwo gukurikirana kwa ngakoresha urumogi aho ibisubizo bya Rwanda Forensic Institute bigaragaza ko afite ikigero cya 298 ng aho normal range igipimo gisanzwe ari hagati ya 0 na 20 to urumva rero akurikiranwa ubwishyo n'ikindi cyakiyongere kubindi so gukore igikurikiraho gukoresha imvugo zatuma abantu bashyamirana kubuza amahwemo bifashijwe mudasobwa gutukana ibyo ni wagize atya atya hasomeza amaganga masara avuga ati bitahuye ni God have mercy upon us Hey.